kategori zose bagiye batsinda. Elsawy Ali ya bisire. Ego na Bikoka Mbako. Congo Brazzaville. Congo Brazzaville. Urebe ukuruka mutsinda Eba urabona ko na distance hagati y'amaguru gupfi cyane yamwegereye concentration irahari Eza kushira mu kere ku gutwi tari nota ye manota tatatu karakora timing neza rana ko aramusumba ariko amugije umugeri hari amaguru hafi y'ubutore reba no regara nta mureko ntareba amaguru ye ntareba amaboko aramuje aramufixa mu maso contre reaction kudahujagurika aritonda ni kimwe mu bintu muri karitegeyo nabonye kubarabo uburyo bataka aritonda akakureka ukahujagurika akagushyiramo kandi ariko ubundi metre umuntu muremure yangaha kina urano ko uyu munyamisiri we ni mugufi ha ubundi yakagombye kuba arimo ubushagire bwa burebura kenshi ubundi tuzi ko umuntu muremure aba afite avantage ku mugufi ariko ahanini technique nazo zikaba arizo zikonta nukuri uburebure ubugufi ntacyo bivuze ni technique y'umuntu ntabwo musumba cyane icyo ahubwo ngo amusumba yaba afite avantage y'amaguru imana yamuhaye yagumye kugira icyo akoresha rero iyo rero uko ukoresha ibyo kimona yaguhaye uratsindwa icyo ngo yamurusha niki to be steady ararinda aramureka akaza akaza yamubonye agahita amutika afite ikintu gito stabilite ku butaka ikintu cya mbere kandi biragaragara ko amaze kumenyera gukinira kuri tatami ye ibi bigira biri ese iriya umusanze hasi biriya byo iba yemewe ako bimeze ko tekinike aranakwepa gukwepa cyane uriya mwana we niba barimo baramusapotinga ariko bamaze gucika intege niya tekinike yo kwigisha ariko
no kujya kwa arbitre ahagarike ariko nyuma yaho yamaze kubibona eh ari kumuhawe ningi eh aramuhana amureka kaka kiragacha kumushiramo kanu kwitonze aramutsinze tayari kuguma futi mu arotarindwi kikinira eh aramufata nini eh